Ngo ni umutsima ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Handitswe ngo kwitaba Yesu, Yesu tuguhungiyeho. Kwitaba Yesu ampamagarira iki? Naraye hano. Niba utaraye hano waraye he? Ubwo bivuze ngo kuva ejo nimugoroba nkigusaba ibiryo ntabwo ndabirya. Ntawe waraye uriye hajya. None se basi reka twirengagize yuko naburaye. Basi mwanatetse mu nzu. Nyoko twatetse ko nyoko yagiye kubisoza y'inzoga yagiye abiriye. Papa, uzi ko wambyaye, uzi ko ejo twirirwanye nta kintu twariye, turi guhoma inkweto, ni gute umbwira ngo naburaye kandi wowe waraye uriye kandi twaririrwanye? Ni gute ibyo bintu wabimbwira? Reba aho upfira ubwenge ko warasaze. Tujye kureba ushobora kuba wenda uri kumbeshya. Nze ndebe. Genda urahera. Uri gitare cy'Imana, reka ngungireho. Papa, yasani yanjye yaraye mu isosi nawe mwayinyweye. Isosi yanjye wayinyweye. Ariko warasaze. Isosi bayibu Dore kubyara nabi. Ariko Mana, Warasaze, warasaze. Mfite ikintu nagikuyeho ubundi cya nyina yaragihaje. Nyoko yaraguhashe nta n'ubwo uri uwanjye. Tabarwa kuko ibyo yaba avuze nibyo, kuko buriya gatatu twose tutajya muri uru rugo gatatu. Ko nanjye ndeba ukuntu mbikora nk'umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo suniwe gitari. Ariko rero nabonye agatoki mu kwa Kanyarwanda kangenga kazana. Rwanda ntabwo wakomeza kumvuga izindi urwo rwa Burayi, ntabwo wavuga ngo rwa Burayi Ruzeje rwa Kutsero. Kako kwinukishwa nzagukozamo urushi. Uzankozamwo urushyi. Papa, uzi ukuntu nkubaha njyewe? Ugira ngo njye nzagusuzugure ubibone? Nzarugukozamo, ntabwo nzarugukozamo. Nushaka uzarunkozemo. Maze kangahe hano ntarya? Maze kangahe? Si uri umugabo hano mwa runo rugo? Wumva wabyukira muri Bibiliya ngo uri gusoma usoma ubusa. None urafashwa wowe, ntungange. Ntungange. Papa, uzi ko nsigaye nkureba bakubonamo buhinja, bakwiboneramo ka buhinja. None se uri umugabo ntabwo haha tubeshejweho n'amasengesho y'Imana, sibyo? Kandi ntabwo amasengesho y'Imana twasenze kera. Reka kunyandagaza. Uri nyandagaza ahubwo. Ntabwo mpaha wa muginga we. Ubu niba uhaha hereza ibiryo ngewe nirira nyine birangire. Agomba gahunda. Kurya igitoki. Njye amandazi, kazana envelope njye amandazi. Ngewe nyine ngewe mama yarabwiye nkimara kuvuka nyine ndi mu nda ye ati nuraza ujya guhaha uzinjiramwo amandazi 5. Ngewe nirira amandazi. Warasaze. Uri warasaze. Nasaze gute nyine none se? Njye ntabwo nzi ko mbyara umusazi. Wowe uri nka nyoko. Ubwo nyine nawe intanga yawe yari yasaze kugira ngo ngewe ijye kuvuta ngewe. Ubwo ni wowe ufite intanga yasaze. Ntabwo ari njye wabiza wabirenganiramo. Ushaka urubyaro. Intanga mbi. Ukuntu bimeze, sibyo? Mu kwa Kanyarwanda harimo agatoki. Ngiye kukaza turebe ukuntu kwa gatogosa. Dore nta n'umunyu, ariko tubapfa kugateka. Warakishyuye se? Kukiba. Ariko ni gute umuntu arasoma Bibiliya akajya no kwiba ibitoki buriya ra? Ndi kwisomera he? Ntabwo uri gusoma Bibiliya? Nje ntunzwe n'ijambo ry'Imana. Nuko ari wowe uri kuncamo n'ibyo bigabo. None ugiye gutungwa n'ibyibano. None urahitamo gupfa. Kukiba no gupfa. Urahitamo kimwe. Wumvise? Papa, nako buhi ako se nako. Nzakwica, kumva? Kuramo ingwagashi. Ntabwo ukinga buri unyitondeho, nanjye nakwasa, wumvise? Nyine gahunda iriho, sibyo? Agatoki ngiye kukazana, tugire. Nanjye ujye kukazana, numara kukazana uzane nta mandazi. Abagwana. Ako kabaye gatoya se ku mandazi, papa, kabaye gato. Dore n'umufuka w'amandazi, nta kibazo niba kabaye gatoya. Umuco nejeje mu nzu, ubukene bwo nagize, imifuka zo ndazejeje. Yewe, ushyire nk'amandazi wuzuze. Noneho ngewe urabizi, ejo ninjya ku kazi, urumva nzagira mfite amandazi mu mufuka yo kugira niriraho gusa. Noneho ndakuririmba n'akaririmbo nyine ka keya. Genda papa, ubundi wowe uri umugabo. Imana izaguhereze irimbi ryawe rya wenyine, Imana izaguhereze irimbi rya wenyine, inagushyingure wenyine, bo n'abantu bazagushyingura bazaba ari abantu nyine bose wabereye indaya gusa. Akora nasinziye. Ubwo nako katuma utagira, ndakurahiye. Reka hano shambe ndikorera wawe. Akereka ngire va nitahe ntahe nje no kureba ico nashira mu nda. Yahinze uyu muntu we. Yaguye sinazumye, ndakora. Ari kunyibira igitokira. Umva, niko nshaka. Ndakuzaye ku gitoki canje. Eh? Eh? Ndakuzaye ku gitoki canje. Uretse twumvikane, nje nari kugira imbonyeho inzuki ubu nzikwite ziveho. Ukakigira Noneho gutya, dore amakoma watemaguye n'imihoro yacinjiyemo. Nyine umva ukuntu bimeze, kanza buretse ngusobanurire. Nje igitoki kigiye kubona, bareka ngushiremo umugozi nk'izirike. Umufuka ngo nuguki? Kuko izirikisha akadenge. Kwanza icara none, icara, icara. Ko mwana wagira imbabazi. Ku gitoki canje izuba ryarava, none wari kuza kubikiniramo. Nuko kuri. Tugende mu tugende, haguruka tugende mu buyobozi, haguruka tugende. Izuba baradukirana, haguruka. Babarira. Haguruka, izuba ryarava, ibintu bisigaye birarusha sha. Mwe muzabura ibyo Ese ni mutakoreye. mukwawe hano? Ni mukwade none. Haguruka, ibintu bisigaye, haguruka, naba ngute. Haguruka. Haguruka. Nje ntabwo niba kano. Tugende, tugende. Ihangane Ibitoki munywanyi byaje wa- iki umuntu azaje gitoki- abiterera insina bwa muja muri kwitsina. Nakigucungiraga. Tugende. Ndakemukira mu buyobozi. Tumaze gatatu tutajya Urariha mu wanyu n'ibindi, wawe. urariha n'ibindi. Tugende ariko. Nziza urubyaro rubi n'urushako, dore. Tugende. Dore, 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 nta Tugende, wiburane ariko urabikora.